Ibintu Imana ikoze. Ubu Imana rero ni ukujya urayibuka, ukayihereza icubahiro, warangiza kuyihereza icubahiro, ukayihereza icya Ariko cumi ntibagirwe n'amaturo. kwicara, hari igihe uravuga. Iyi si ni inzu yacu. Icara. Nicara? Icara. Nicara, sinabishoboye, mugabo wanjye, ndabishoboye ko ndi kugira ngo Koraho, koraho urebe. Muri paradizo ntabwo ari bya byondo we, ntabwo ari bya byondo by'iwacu. Nawe wihaga byo kubyuka saa Wakunda imbeba zajaga Uzaza kubyuka saa 3. Ayigamana, habwa icubahiro. Ubyuka saa 3, abantu bereke ko Oya, ntabwo ubyuka saa 3, ni ugukomeza ugasenga, ukiyiriza ubusa. Hanyuma Aha niho tubikuye. Kuja bakarabya gatanu ku munsi, kurya imiceri. Uramenye ntiwishyira hejuru. Amafaranga ndagafite. Wishyira hejuru, ntiwishyira hejuru, Imana irakururutsa. Abari bayirimo si bo wari ubasumbya amaraso? Si bari bambaye inyama n'amaraso nabo? Naco. Oya. Nabyo ni Hereza Imana icubahiro, ni ukujya turagera mu cyumba, twaba tugiye kuryama, tukavuga: "Uwiteka we, habwa icubahiro, habwa icubahiro." Ariko si ubu turashobora gutambuka aho? Gufasha nawe. Gafate. Ngafataga Yesu kurya we. Hagaze ugashira. Ariko ko mfite n'ubwoba. Nje ndafata tubiri, nje nkiza nje. Weho fata tubiri. Cyo si mugabo wanje, iyi Mana niyo guhabwa icubahiro, ni ukuja uragera mu bantu bose ukavuga uti: "Ni ukubera Imana." Ariko ubona ukuntu usigaye ndagenda. Uja uragenda. N'abantu basigaye barambwira bati: "Usigaye ufite ingendo yihariye." Oya, ejo Kubera uragenda iki? witonze, Banza njye unyumve. mfite ubwoba. Bagore ko mucaga no mubaga mu Oya, mfite ubwoba, mugabo wanje, bati niki? Wanyumva, dore mperutse kunyura ahantu ejo bundi, abantu noneho ngiye kubona mbona baranoshe, ndavuga ariko ubu koko ni ibiki? Noneho nje inyuma hari akana kaje kumbwira kati: "Hari ahantu numvise bari kuvuga uriya mugabo ngo asigaye akize." Urukumva ko basigaye bazi ko nakize. Babimenye. Witondere bataturoga. Barakugarika ahubwo nucunga nabi. Witonde bataturoga. Abantu bino bararogaga n'isanzu barayirambika, nucunga gato ingutiya hejuru bazakurahira iyo twinikaga amasaka. Oya, ni ukwibanda gusenga. Ni ukwibanda gusenga. Kuko no gusenga ntuje uragumayo cane, uje urabisenga, uze unakore, usenge unakore, kuko Imana ntabwo itubwira ngo dusenge gusa gusa. Tugomba gusenga tukaza tugakora akazi, ukakazindukiramo nk'uko wakazindukiragamo. Ariko Imana ni igitangaza. Yewe, ni igitangaza, siko bivugwa. Ni igitangaza, ndabibonye. Dore reba hano, nibagiye kukwereka. Izi Icyo si kandi icyo ni igi telefoni. Narindi kugira ngo ni radiyo ahubwo. Ni telefone, dore wanakwireba ubona. Ego, wahise uncira, wacizemo ryari? Wabibonye ariko. Ego Mana Unsunitse yo njya ariko agarura. Mana uri mu ijuru. Reba akareka wenda mutangaraga mbere, reba hano. Ugize ngo wakwibona nazanana ngabara abandi. Na ba bana bacu ndi kubona wabagejejeho. Egamira neza tuje. Kamege kamere. Dore buriya jewe ikigezweho ubu ngubu ngiye kujya ndakominikana n'abantu bo hirya hino hanze. Nakomeje kukubwira, ariko ntuzishyire hejuru. Ubwo utangiye ibyo byo gukomanekana n'abantu bo hirya no hino, uratuma Imana ibi bintu byisubiza, tube nka wa muntu wa mu gikunguru, ariko tuvuye mu kigunguru. Ariko rero ntugire ntuzane ibintu byo kugira kuko ibyo bivugaga abantu batizeye. Jewe ubwanjye. Nyine ndi kukubuza kwirata. Ntabwo nzirata. Komeze wubahe Imana ko Yesu urakoze, iki ni igitangaza. Ariko watera ka karirimbo kuko noneho tugafashwa. Ni igitangaza, ni Igitangaza kuko nawe agakiza ku buntu, igitangaza, igitangaza, njye munyabyaha nahawe agakiza. Ngiye gushaka ibiryo by'abana. Umugore ni we. Kumva mugabo wanjye. Mwanze kwangara kwibagirwa ya jana. Nuko aragashingirira amashu. Naco nituke yokatsinda. Urukumva, ngiye gushaka ibiryo by'abana, ukomeze uru rutoki ni uguceceka. Ariko ugira no kugushaka bijanye ni gahunda. Nuko. Gahunda. Mugabo wanje, ubu mvuye guterekaho, uracicaye wenyine mbese? Babana ntabwo wabahamagaye ngo baze bari kukubanisha? Hanze ngo yewe. Nka keya keya si kandi ni uwayo. Keya ni ugufata neza umudamu. Ntabwo nari nabimenye ngo bisobanukirwe. Umuvuye. Mvuye gutereka kuko cya kintu kimeze nk'ikidomoro nicyo nteretseho, nicyo nteretse ku ziko. Nteretseho Iryo. Eh. Oya, niko kiriya z'urubwica ushize. Uramenye ntuntuke. Oya, ntabwo nagutuka. Wagutuka arakibagirwa yajaga, siko nakubwiye na kare. Dore ni ukuvuga ngo kiriya uteretseho. Iriya ni gaze. None ubwo ko bavugaga ngo birotsaga? Iriya ni gaze. Nta Iriya ni gaze. Ni ukuvuga ngo biriya uri aho ugiye urasubirira mu kanya, nawe byahekera ngo ntutirasanga byashibije. Iyi niko kiba. Ni ukuja turabisohora hanze kugira tudasha. Oya, ufunguraga neza. Iyo ufunguye, urafungura, warangiza ukareba neza niba nta mwuka guhita. Uraje, uraje kubindebera, ni Ntaco. ukufatika. Ntaco, ni ukuja turafashanya. Ni ukuja uraje. Uburinganire sinanabiteka. Utyo, ibyo ni byo. Uburinganire nanabiteka bigasha, nawe ukicara aha wicaye nkakugabura. Wow. Niwe shaka tuguhe. Wiriwe mwana wanje. Mama. Nari nababuze mwahe. Wenyegera sha. Ringana. Utyo. Makuru? Meza, ariko nari mfite Uje iki gihe si bigenze bite? Nari mfite akabazo nyine. Nari mfite akabazo. Yego, mbwira. Uravuga Kavuge. wisanzuye. Kavuge wese. Akari nka kera mana yagize neza, ariko uretse vuga fotori kugira ngo utanavunika. Najyaga mfata igipira nkabyibuka cyipfumbatisha, none ubu twagiye cyajya bacyita. Ubwo ni umusego wo gufata kugira ngo utavunika, nangwa se igihe uguye nko kwi doraga ni amakaro, igihe ugaguyeho ukaba utameneka impanga. Mbese ugerage uguye ukashaka ukuntu urabanza umutima. Wumvaga Ukabanza umutima kano kagize ku buryo wahushwana. Wabonaga ari amasarabwayi. Ushinzwe rwana sandari. Wabonaga ari amasarabwayi. Oyaga ni intuza n'amakaro, komeza. Nyine ku ishuri bari bambwiye ngo minerval. Minerval sigaye n'izi n'igifaransa. Niko bambwiye. Ko nanjye kera naracize sha, za bonjour, za comment ça va, za ça va bien merci, byose nari mbizi, na za verbe, na za conjugaison, na za dialogue. Komeza. Ubu nyine ngo Ko neza. ngo ntizasubire ku ishuri najyanye. Bwire na nyoko yumva rega, kuko ubu ni uburinganire kugira ngo nawe abimenye. Bambwiye ngo nyajyane. Nta kibazo. Amafaranga? Arahari. Amafaranga niko bagutumye ga minerval nangahe? Ni 400,000. 400? Ese uragafite hora? Amafaranga, ndaguha amafaranga sha, si ubundi wa kugira wakangari ni 400,000. Kanze nkwereke: 300, 400. Bo, ndengejeho n'agandi, bika. Ubu si uzongera kurya ibishekera? Kanze nkwereke. Nawe uragura agakata. Kanze nkwereke. Urya agakata. Reka nze shaka dogo. Ntabwo ari nka kera pe. Kubonye nkubabaye sha, wacana bana buri kanze aga rero. Utangiye kumenya no kubika amafaranga ugatagaguje. Nje ariko zino ibintu byamenywa n'abo he n'abo hirya, bikamenywa n'abiyo no mu mujyi basigaye Ushobora agabika neza. Uretse si Utagata. Abagore namanza. Dore nuko abagabo muri iyi minsi bari kumara Abo ngaho ugashira ukwaho. Bageze aho Imana ido. Nahora aha ngaha, aha ngaha ntabwo arengejeho. Bika neza wa mwana. N'aga ngaga noneho ikintu urakora, urajura riri ku ishuri yabaga y'amagi muri kantine, usohoka igihe muri break, ugenda urya. Igihe mugize sortie, nta kumpamagara ujaje ibintu bishobora guherekeza ntabwo amafaranga ujaje, uragenda urya ibyo ushaka. Kabike utembere. neza. Igihe mwagize sortie, Gatondeke neza. uzongere kumpamagara. Ay, Imana itwe. Nawe agobwa. Aga ntabwo ndaja kwinywera nanje. Reka nushaka unagate, ibyo si ibindi. Oya. Ikintu urakora Ntabwo. wiho dore umva sha, ngaho ugenda rero noneho zana ubwo ntugiye genda, noneho nurangiza ikindi gihe uje uragira ikibazo, uje uraza wambwiye. Nk'ubu usanga twagiye mu kazi, uje urampamagara, ufite nimero yanjye uyizi mu mutwe? Ndayizi. Uje umpamagara, ugende kwa animateur aguhe nimero, nako weho umuhe nimero yanje ashiremo muri telefone. Dore ngiyi narayiguze, wayibonye mbese? Dore fata, uretse se utayimena sha. Noneho wewe nurangiza ampamagara, iyi ni telefone. Ariko Imana. Ese kirimo mo imbere ko Wareba nyoko se? Uyu ntwari nyoko reba ca nyoko kuko cyabaye cyiza. Muri kumwe. Eh, ca nyoko. Iyo ni njyewe. Uri inyuma. Ka kandi kanyu gatoya kandi. Noneho kankwereke, genda. Ihute. Uje urampamagara noneho kugira ngo umenye ngo turiyo, kugira ngo uze duhari, ikibazo cyawe gikemuke vuba. Urukumva? Kandi ikinyabupfura ucongere cyane. Mu byo uriga wongere ikinyabupfura. Nuko. Amashuri gawe gazabe bw'ingirakamaro, sibyo? Ni ibikira. Genda uzabaza. Nawe ufite amashusho. Uzabaza uzihe. Izi ni intebe. Izi ni intebe. Wari ugize n'uburiri. Izi ni intebe. Ariho. Aho niho abashyitsi bicaraga n'abandi baje bakicara aha hamwe nk'abana mukanyegera. Dore nyoko nguyu, we ni ikinyanya canje. Murabeho. Canje, ihute sha. Niko wari uzi n'ikindi ya kampani ya Jire uriya. Jire wa wundi wari nyiri ino nzu. Nawe urakurikiranaga ye, narayiguze. Warayiguze? Kampani ye ubu ni iyanje byose, n'imigabane byose ubu ni iyanjye. Mperuka bwa bundi rero njyewe uri kumbwira ngo urayigura, wahise uje kwishyura. Narayiguze. Ahubwo ikindi ni ukuvuga ngo twebwe nubwo nayiguze, Jire ni ukuja uragira, ni ukuja uragendera kure bari abantu, kuko buriya umuntu nka kuriya iyo uguze ikintu mu camunara nka kuriya, hari igihe bakugenzeho. Ni ukuja agenda make, shisha make. Kandi wijyaga ngo uri mu bagore, ngo wicaye mu nteko zabo, ngo muri kunegura we, nanjye ndarakaraga, ndarakaraga. Nanjye rero ukajya kureba bya biryo natetse, ugende ubwo uraje urabimenyesha. Ngiye kureba abakozi. Kugira wihute. Nanjye ngiye kureba abakozi. Niko ndagaruka kare. Ya gahunda Wihute. tuziranye. Kwa Mahame mwaramutse. Yewe kwa Mahame, Mahame mwaramutse. Yego sha. Ni Jire. Jire wahe? Jire bati. Jire uhe? Jire wahe, ko nzi ba Jire benshi? Njyewe Jire, Jire. Ariko si ubwo uwo yaba ari Jire? Ah, naciye hasi ahubwo mureke uwo. Jire, Jire we, Jire umwe w'umukene. Narindi kugira mu mfungurire mbabwire ikiri kungenzi. Karibu, karibu sha. Ah, naciye hasi. Shushu be. Gusa uwo yaba ari Jire? Ko nawe uje uravuga yego, niba mvuze Ku shushu be. buzima bwacu. Oya, uje urambwira uti yego chéri. Yego chéri. Baba ka. Kandi kubimenya nuko uje urabinjanamo. Ukize Buhoro vuba, buhoro. Ukize vuba nawe manze wanyu mutari mukize. Nta twari dukize. Naho ubundi Jire rero kwirirwa, ariko manza kije ahubwo kinyuziriye. Mucaje. Ni asarihe? Ubwo yaba ari we Jire, ni weho, ni Jire. Njyewe mw'ababyeyi. Nje ntumubwire, ariko ntumubwire, ntushaka gutukana, ntabwo nshaka ku Narinje hano kubavugisha ngo ndebe ko mwampa akazi. Akazi kajanye n'ibiki? Nizere ko atari jari nakubwira iby'akazi. Nkamanza. Kasome basi. Mumbabarire mwana, nanjye ibi narabyigeze. Wasoma iyo wansomeje ndasoma. Oya, wimutuka. Oya, nsomeje niye ndasoma end. Ntaco. Endas. Nanjye ibi narabyigeze. Ndasomaho gake. Narabyigeze. Ndasomaho gake, kasome basi. Ko Gusoma siki? Oya. Wansomeje ko nanjye ibi nabyigeze. Oya, nagende. Ibi narabyigeze wa muhungu we. Nawe mbariza mishumi wumva uko zibaga nibyo bigofero uje urahengeka. Erega mwe mu Oya, bikenyera ubyumve nawe. Munsonere mwana. Umva uko guryana agashumushumi sha. Munsonere wenda. Mushumi uraguzi ngo irirwaho. Nari maze Arakwimye. iminsi kwa Davis mwana, nawe yanyirukanye. Wenda mu makazi kizamu. Abe hose wageraga bakakwirukana. Nuko umuzamu. Nje nkaguha. Kizamu mwana. Kizamuka ibiki? Wenda Ahubwo ndararira kuri ziriya. Nta nubwo nagize ngo ni na wewe. Iyo nsanga, iyo menya ko ari wowe, ntabwo ubu nkandagire no mu nzu. Nsohokera mu nzu se dore ko kirasa. Koko ma, nawe n'ukuntu naguhaye akazi ko kurimbura amabuye mwana, nubwo wenda bitarangiye neza, wenda Urukwibuka wenda wanyimye mwana. uturayi tw'urukubano nasize Oya, abana ariko biriya. bamaze kane. Ngo ntuce amababi ga soya, ngo ntuce amababi ga soya. Mwana, wenda ko naguhaye, wenda turebe wowe nahaye Turakureka akazi. bizana ibirayi si iyo umuha wenda. Ko naguhaye akazi ko kugira Iyo umuha n'ibiro amabuye, bibiri. wenda wanyitura koko. Asoma. Amafaranga ko nagigeze kuzi ibintu nari mfite, ejo utazaba nkanje wa muhungu, wenda ukampa akazi. Aba ngaba Babara nawe wababaje abandi. Koko umva nkwereke madamu, weho urabizi ubu umaze kubyibagirwa uburyo yagutoteje, imihangayiko yaguteje. Byose ndacyari- Nizere ko umaze kuzibagirwa. Si wamubonyera murebe, reba, reba sha, we niba rijire riba riri ntabwo Ariko nticiye. Nimurebe si basi murampa akazi. Reba. Uturayi tw'urukubano ngo sindukoreho. Oya, ni ukuri muca Ngo inkoni byose izamu. abibone. Oya, byo mubwire. Babara Mubwira nawe wababaje byumve. abandi. Nawe babara, ndashaka no mubwira ijambo babara. Niba mubyanze, nari umugabo ntabwo ihabwa intebe. Genda, ntabwo yahabwaga intebe nyine.